mpamvu ituma abantu batagera ahantu bakeneye kugera nuko Imana yashyize ibyiza byose mu muntu kandi abantu bakunda nko munyenga nicyo gituma bahora mu bisanzwe Imana yashyize ibintu byose mu muruho Imana yashyize ibintu ibyiza Imana yashyize ibintu byiza mu muruho nta muntu uzagera ku bintu byiza isi n'abanafunzi b'Imana tubaza kugabira izi mukakore tibijoka tibikunda ariko ibintu watangiye ifaranga n'ubu ngubu hari abantu bakunda shemera kuzi ni inzira inyaruka agakunda ngo agire icyubahiro nk'icy'aba lisansiye uzagira icyubahiro nk'icy'aba kirisito umwe washyize umwana ariko ntuzagira icyubahiro nk'icy'aba lisansiye babitangiye umwanya sasa kubera ikintu gisa n'icyo mu bantu ugasanga umuntu umwuka iyo atamutijije imbaraga ngo ugire icyubahiro gitangwa na Yesu uzuguma kwikompara abandi mu bintu utakoreye abaranje nasanze akunda amashami ntakoreye kandi cyane zagiye bivuna ariko nawe ingenzi y'igihe cy'abantu noneho abandi bahagaze bagatabura abantu ifaranga bamara kubatabura ifaranga bakabatabura n'umwanya hari abandi bazi gukora imirimo imwe n'indi barangiza noneho wa munsi ukabona abakobwa ko barahaguruka habari ngo twari dufite ubwoba ntitwari tuzi ko buri mukobwa naje akaba antumenda aho ngaho noneho bamara bagashimira ba bantu babikoreye noneho ahitaza mukuru ko batahaye bavuga ariko ibitekerezo birakubwira bisa niyo yaba binkomangamo barakuvuga hari icyo wakoze ubu buzima tubwire ni amanota y'umusaruro gusa aho utabibye nujya kuhasarura uzaba ari ubwira uzabura ibisima abantu b'ukuri hari aba baterura amakuru bumvise ibyo bonke ntabwo babasha kuvuga ya mvugo iyo umuntu akurafite akabona mesaje yakuyobeye umuntu akagushima ariko uzamukikika ngo iyo mesaje ize hari uwo mwari mu kugira ngo ifaranga zitari zabo gutya nk'ahari hari igihugu utuma senga ivuze kubera kwanga gusebanya nubwo kwandika amazina atarayihanga noneho ifaranga zirimo kugenda zamara gushyira mu uwo muntu yaziriye niba ari kampani yaho iri mu gusebya haleluya amen noneho ngeza amazina yabuze amwita abagabo n'abagore bari muri uyu muhanda niyo aguteje amahoro mu bitekerezo apana amazina abandi babizi haba n'ubwo umuntu yoza akakugambira akanakubwira ngo kanaka ni mubi ariko wowe ntubyemere iyo utabyemeye iryo zina rizakumanika amuvunaho ariko wowe utabyemeye Pawulo yaravuze ngo umwe ufatanya n'icyaha cy'undi hari abantu barimo gukora pibulisite ngo abantu banga abandi ubundi kwangana ni impango y'injiji n'umuntu wacu wa kenya nk'uko Imana yadukuye ku musozi w'ubwoko bw'urupfu cyane twari dusangira ndi kumwe na perezida w'abayumbe muri amerika hose na perezida wa kentake abahungu baje bampamagaye arambwira ngo papa ngo have a question ngo iri jambo washyize kuri status yawe ngo ni iri nyabaki ngo urisobanurire ngo kandi urivuge muri odiyo umugabo twari kumwe ariko abagabo atavuga neza ngo akumbuye kumva ijwi ryawe ubundi ubuzima bw'abizera buri ku misozi ibiri abizera bose uko bangana bose barashabutse hakurya bari ku musozi w'ubugingo
naho habaragirira naho bakora business naho bataramira naho burira mu ndege no kuri ntamukristo ngimpanu ntamukristo zigimpanu iyo ukristo utagize impanu ntamukristo ngimpanu kuko icyicu mubi tikira cyitima nashize muri twa amen icyitima nashize muri twa ni asine yiza burukumuda tonde twabo uzamutandika ucurura uzaraba ngo musumwe wone ukiganira ushoshye hazengira umuntu zakunda uzamukatika utabyinze uzaba ujishika kudakunda kudakunda ni ugutura mu musozi w'urupfu quartier z'urupfu eneye z'urupfu transport y'urupfu kampani y'urupfu mu yandi magambo ni ambiance y'urupfu gatatu Yohana wa mbere 14 twebwe twavuye mu rupfu ngiri cyangwa aho ngaza biyaba ayumbe cyane cyane abana bengere y'Imana bafite marira atahaya hinga umana urwara baje bagatanuka ndakanye ata mu bantu nyabo ndabatuje kwabandi bisi zina amen ibigeragezo byose ucamo ni kuri profi yawe kugira ngo nubushite amazina meza Kristo kubamo agaraka amen nizo amen hallelujah Hallelujah. That's all we do. Mugende muhindura amazina muri muhanda. Amazina wabwiwe n'abantu. N'amazina wewe ubwawe ubwira. Ni atumutegerana na nyogosenge na mwene wanyu umutima wawe hari amakimbirane. Ubwo n'ubwoko bw'ubwenge bw'isumu. Ni sumu yicwa ubwenge bw'umwana. Ubwenge bw'umwana singira uwo tugira icyo dupfa. Amen. Gute. Amen. Ubundi abantu basenga Imana. Haleluya. Amen. Hari umuntu wari urwaye. Ariko yari arwaye indwara y'amaso. Amaso ye yari yapfuye. Ngo Mariya Yesu yangayuka abantu bagumana amaso apfuye. Ngo ashike amurambe cyane bigaze. Ngo Mariya aramutesta. Aramata ngo se. Ngo kurabona. Wa muntaba mwikonda bonye mwonye mwabonye abantu mwabantu barasagutse mwabarasa n'ibiti Yesu wari uko akirwaye ikintu kiza gitera ubuhumyi umuntu akabona abantu basa n'ibiti urwishije nuko tubaza kubona nubwa iyo umuntu atarakura azaye nk'uko umushumba bakamuheza amata makeya mu kibuga cyase umushumba akaza gukoroniza akagweza itunga na ukazugirisha nubona amata kandabigaza tumira ngo ahaga uku n'ubungubu hari abantu hano kugira ngo shitani rawe shitani Yesu yarayitinze iyo ngiyo ikuboshe ni izina wise takindi abakobwa ni mureke umukobwa atoboke abahungu batoboke hari abari mu kugira umwete wo kuroga abana bawe reka kuroga abana bawe reka kuroga abahungu bawe nta murozo wabibaroga ko bararogwa n'ijambo ryawe reka turangize kuri iyo jambo ryawe dusaba mu gitabo cya bibiliya mwene data bakwateye amukoroga genda gice akondo ni musasa genda gice cya 18 24 mbabwire ukuri ntimugashakira urupfu hirya y'ikimana
Yes, so I'm going. Mugen Gabina. Neil Mugil shot you again. With that, we got 2009. Makunya been nine. But where were the one I was talking about? I'm going to see that. Imani gumi bisa wa. Tumi munani. Uru mundu munani. Yego. Ngabona rachana. Ururimi nirwo rwica. Eh. Kandi rwigurukiza. Aha. Abarukunda bazatungwa n'icyo ruzani. Umvaka. Ari amagambo umugabo ahabwa n'ukuri. Iyo umugabo yasomye n'ukuri. Wuzuye. That's for me. Yo, Yesha, welcome to your home. That's